gusa nubwo hanutse nyine batanze ibyishimo tubatanze ibyishimo biremereye ewana beretswe yuko bari bakumbuwe koko mana yanjye we kwani mutabashije kureba igitaramo cyagenze cya Platinum EP kanze mbere kukuntu byari bimeze gusa reka mbifurize kugubwe neza nubwo nyine namwe mamure ko njya nyine cha nyine tu so guys reka mbabwiye ngo ibihe byiza cyane rero kuri mwe mwese mudahwema kutugaragariza ndetse no kutwereka yuko tubana bya buri munsi none akaba ari umwami w'umwana official of course njye murabizi njye ndi umwami muto cyase unyite musaza wabo igisimba cyase simba So guys niba utarakanda subscribe rero gira faster ukande subscribe kubera yuko ubu noneho ibyo mwabonye byari repetition ubu noneho nibwo ngiye kuririmba byanyabye nari ndi mu myitozo ubu ibyo mwabonye ubu nibwo ngiye gutangira gukora papa ubu nibwo ngiye gutangira gukora papa wanje Nuko ngo Nizzo rero yahanutse ku rubyiniro Urban Boys yari ikumbuye byi yewana byimaze ariko bya yari ikumbuye cyane ku rwego rwo hejuru yereswe urukundo rwinshi ubwo baririmbaga mu gitaramo cya Platinum EP navuga yuko nyina ni itsinda rya Urban Boys rigizwe na Nizzo ka boss ndetse na Humble Jizzo ryongeye gutanga ibyishimo ku bakunzi b'umuziki muri KSV Camp Kigali mu gitaramo cya Platini baba Express cya Platini P cyabaye mu ijoro ryo kuri uyu wa gatandatu tariki ya 30 werurwe 2024 papa ubundi ritsinda bya ni ukwanga ritsinda ryahoze ririmo na Safi Madiba nukuvuga ngo rero ubundi uko byagenda uko ariko kose byanze bikunze byange bikunde uko byagenda uko ariko kose niba ukurikirana umuziki nyarwanda ntabwo wakibagirwa uruhare rukomeye cyane rwatanzwe mu muziki n'abasore batatu aribo Nizzo ka boss ndetse na Safi Madiba ndetse na Humble Jizzo bari bahuriye muri Urban Boys byarangiye rero iritsinda risigayemo aribo navuga ngo Nizzo na Humble Jizzo ko Safi we yatangiye gukora umuziki ku giti cye nta gakibarimo so aba bagabo rero nubwo batakiri kumwe na Safi Madiba usigaye yakora umuziki nk'umuhanzi ku giti cye ariko ntabwo nabura kubabwira yuko barakomeje ndetse baramo barakora cyane kubera ko mu minsi ya vuba baraza kudutamo indirimbo nshyashya baze Urban Boys na Dream Boys ni nambara zabo mwa bintu ni ukuvuga ngo rero bafite ibikorwa byinshi bari gutegura bashaka kudutamo mu bakunzi babo nka bamwe rero nka Platini yatekereje rero bitewe n'ibishye banyuranyemo byihangana mu mukazi ariko bakaba inshuti magara mbibutse yuko ubwo mu 2023 ubwo Platinum P yari yibasiwe n'itangazamakuru ubwo Platinum P yari yibasiwe n'itangazamakuru bavuga ko umwana afite atari uwe n'iki munabizi rero Nizzo ka boss ari umwe mu bahanzi bamuhamagaye ngo bro my big brother man turi kumwe kuri buri kimwe cyose so ukuntu byaje kugendera muri iri joro ryo ku itariki ya 30 nuko ku rubyiniro ba umuntu wababimburiwe ni cyose wabakiriye ku rubyiniro ni Riderman bafatanya kuririmba nyinshi mu ndirimbo bakoranye murabizi Riderman bakoranye indirimbo nyinshi naho Dream Boys yakoranaga na Jay Polly Riderman agakorana na Urban Boys nabo bagakoresha Jay Polly nk'umuraperi buri itsinda ryafite umuraperi bagomba kujya bakoresha
So ni ukuvuga ngo niho ahantu bari bafite ikintu kitwa ihangana rya hatari mu muziki kuva aya matsinda yose cyane ko banaturukanye Butare abana bose nabi Butare niho ahantu bose baturukanye baza kwinjira mu mujyi wa Kigali barawufata papa ubwo barimo kuririmba rero Nizzo boss yaje guhura n'isanganya hanuka ku rubyiniro ibintu byagarutsweho cyane avuga yuko byari bi cyari byivanze kwa kuno umutwe ibintu byivanga nyine to abize nk'umuhuyu mundiga nantu bwa banaheruka kuri stage kubana rarusa ko niki mu mutwe bikaheta byivanga ugasanga umuhungu wacanutse kuri stage sha cyane ko Nizungu bari mu gisibo Muhammad ari mu gisibo rwose arije ni kwitwa sembeze bakomeje batanga ibyishimo ari nako baririmbana ni baririmba nyinshi mu ndirimbo bakoze n'abakunzi babo wasangaga kabisa abantu bose bari mu bicu abakunzi baho baririmba nyizi ndirimbo za Urban Boys so nyuma yo kuririmba rya baje gufata umwanya banashimira urukundo beretswe bavuga yuko batari bazi yuko bakumbuye ku rwego babibonyeho mu kiganiro n'itangazamakuru cyo kwiteke 2029 werurwe 2024 Urban Boys yatangaje yuko ba yabitangaje yuko nta gihindutse mu bihe bya vuba baza gushyira hanze indirimbo bakoranye na Platini P ibaza ariko Nizzo boss rero ubwo yari ku rubyiniro yahanutse abantu bose bari barahanga bayoberwa ibiba yahanutse yitura hasi Urban Boys yari ikumbuye ku rwego rwo hejuru hahandi tutabura kuvuga yuko nubwo safata kirimo ariko bano bajyama barakoze bakoze umuziki bakoze ibintu bihambaye cyane so guys nagari ibyo ngibyo gusa kubera yuko mukanye ndaje mbatemo ukuntu byaje kugenda ubwo bataga mu miliyoni zigera kuri 16 abana ba Jay Polly muri iki gitaramo kwa ngo Jay Polly ni umwe mu bantu nabibabwiye bafatanyije na Dream Boys mu bikorwa byabo byose barafatanyije niyo mpamvu abana ba Jay Polly rero babagomba no kujyana n'abatamu so guys reka mashimire gusemba mbibutse namba yanjye ni 0785 7586 ufite amakuru cyangwa igitekerezo wifuza kongezaho ufite inyunganizi please wanyandikira kuri WhatsApp kuri iyo nimero you know so guys si ibyo ngibyo gusa nyiko nyine ufite niki niki wanamakuri kamomo ushaka kwamamaza kambiyorere muri baza yuko buri munsi ngerageze uburyo kinashyaho byibuza video eshanu ku munsi ziba zigomba kujya ibikorwa byawe byarebwa n'abantu bagiye batandukanye nyine to muri video eshanu ku munsi mu minsi 30 urumva video uko zingana mba na uploadings you know so guys muzane rero tutangire turebe ko natwe dushyigikira mukadutera inkunga muri bino bikorwa byacu minsi yavuga turatangiye gukora ibiganiro live kuri kamera rero